Muraneza nitwa Irambona Edi Marcus nkuko musanze mumenyereye turi inyigisho ngenda ntanga ku bintu bigiye bitandukanye kugira ngo dufashe abantu gusobanukirwa ijambo ry'Imana ntago ariko umuntu avuga ko azi ijambo ry'Imana ryinshi cyane kurusha abandi bose niyo mpamvu abigisha ari benshi ariko buri wese agira umwihariko we bw'uburyo dugenda dufasha abantu gusobanukirwa ijambo ry'Imana njyewe ikintu cya mbere nshyira imbere ikintu cya mbere mfashisha abantu ni ukugira ngo ngufashe gusobanukirwa ibyanditswe byera uko byanditse utitaye ku byo wagiye wigishwa hari ukuntu usanga twarigishije ibintu byinshi kuva kera tukijya mu dutangira kujya mu nsengero cyangwa dutangira kumenya ubwenge yewe hari n'abagize umugisha bakabyigishwa bakiri abana bato bimwe twita Sunday school ariko ugasanga hari ibintu byinshi umuntu aba yarigishijwe akabigenderamo yewe akanakura ariko abyigisha ariko atarigeze asoma ngo arebe neza niba koko ari cyo bivuga rero uyu munsi ngira ngo ngena nigisha ibintu byinshi bitandukanye ubashije kureba kuri channel yanjye yitwa Edi Marcus ubona hariho inyigisho nyinshi cyane nagiye nigisha ku gusobanukirwa ibijyanye n'icya cumi ku gusobanukirwa ibijyanye n'umubatizo kuko nabyo abantu benshi birabagora kubyumva nabyigishijeho gusobanukirwa ibijyanye n'iminsi y'imperuka nabyo abantu benshi birabagora kubyumva nagerageje kubyigisha n'ibintu byinshi urebye ngira ngo ushobora kubona inyigisho nyinshi nagiye nigisha zikaba zagufasha uyu munsi ngiye kuvuga ku kintu kimwe ku abantu benshi bibagora gutandukanya yewe n'abakozi b'Imana bigisha ijambo ry'Imana usanga bibagora gutandukanya ibintu bibiri itandukanirizo riri hagati yo kuzamurwa kw'itorero no kugaruka kwa Kristo abantu benshi cyane iyo wumva bigisha usanga bisa nkaho bivanze ukabona umuntu asoma hamwe akerekana kwa kugaruka kwa Kristo kuzamura itorero yasoma handi akerekana ko ari ukuzamuka kw'itorero ugasanga ibyo bintu bibiri bigenda bigorana kubera ko hose haravuga impanda nibyo ngiye kugerageza kwigisha muri kano kanya ukurikire urebe neza niyo mpamvu ushyiraho byanditswe kugira ngo mbe mbisoma ubireba ntago ari ibintu icyo nkundira Imana ntago yaduhishe ijambo ngo irihe bamwe abandi ribime dufite ijambo twese niba warugiriwe amahirwe yo gusoma niyo waba utarize amashuri menshi ukaba uzi gusoma no kwandika gusa ukaba ubasha gusoma kino kinyarwanda cyangwa buri wese ururimi abasha kumva ni ibintu ushobora gusoma ukabyiyumvira so hano intumwa zabajije reka ndahera hano muri Matayo 24 kugira ngo ngerageze kwerekana itandukaniro riri hagati yo kuzamurwa kw'itorero no kugaruka kwa Kristo uko abantu bazi ko n'abanyisraeli no mu buhanuzi bwanditse aho mu buhanuzi reka mbabwire ko kuzamuka kw'itorero ntabwo kwaba kuri mu buhanuzi ari ikintu abantu benshi badakunze kumva ibintu by'ubutumwa bwiza nk'uko twabwigishijwe n'intumwa Pawulo ariyo ntumwa ku bayuda n'abanyamahanga muribuka ko nako ngenzagenda ndavugamo inshuro nyinshi cyane kugira ngo kugeza igihe muzabyumvira mukabisobanukirwa intumwa 12 Yesu yatoranyije nta n'umwe muri bo watumwe kuri wowe niba uri umunyamahanga niba utari umunyisiraheli intumwa 12 nta n'umwe watumwe kuri wowe intumwa 12 zose zatumwe kuri Isiraheli gusa yewe Yuda amaze kwiyahura kugurisha Yesu akiyahura bagatoranya indi ntumwa imusimbura nayo ntiyatumwe ku banyamahanga yatumwe kuri Isiraheli gusa niyo mpamvu ari intumwa 12 n'iz'imiryango 12 ya Isiraheli ikindi wagomba kumva intumwa twatumweho intumwa yatumwe ku bantu bose yaba abayuda cyangwa abanyamahanga ni intumwa Pawulo n'ubutumwa yahawe nibwo butumwa bugenewe abantu bose baba abayuda cyangwa abanyamahanga
niyo mpamvu Pawulo abisobanura avuga ati ubutumwa bwiza ni inkozi y'isoni kuko ari impano y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku Muyuda ukagera ku banyamahanga. Ariko ngo murabizi ko Yesu atuma intumwa 12 nabyo bintu birabagora kubyumva muri Matayo igice cya gatatu igice cya cumi umurongo wa gatanu arababwira ngo reka mpite masoma kugira ngo mbashe kubibumvisha. Matayo igice cya cumi umurongo wa gatanu ndumva yego igice cya cumi umurongo wa gatanu haranditse ngo abo 12 Yesu arabatuma abategeka ati ntimuzajye mu bapagani cyangwa mu midugudu y'Abasamariya. Muri kumva mu bapagani ni hehe? Ni mu bandi bantu batari ubwoko bwa Isiraheli nibo bitwa abapagani cyangwa mu midugudu y'Abasamariya, ahubwo mujye mu ntama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli. Muri kumva nimugende mwigisha muti ubwami bwo mu ijuru buri hafi, mukiza abarwayi, muzura abapfuye, mukiza ababembe, mwirukana abadayimoni, mwahera ubusa, namwe mujya mutangira ubusa. Murumva hano hantu muribuka Yesu, umugore w'Umunyakananikazi aza kumusaba ngo amukirize umwana, hanyuma Yesu akamwirengagiza n'intumwa zigira zambwira ati uyu mugore ko yakomeje kudutakira, mbese nkaho bambwiye ati wamwirukane. Buri muri Matayo 21, buri muri Matayo 15 mirongo 21. Yesu arabasubiza ati nta kindi cya asubiza uriya mugore ati nta kindi cyanzanye uretse intama zazimiye z'umuryango wa Israheli. Hari ikintu abantu bagomba kumva, nuvuga ngo ministere, umurimo wa Yesu ku isi atarapfa ku musaraba wari ugenewe Abayuda gusa, kubera ko yagombaga kubumvisha ko ari we Mesiya. Ntabwo uyu munsi njyewe nshobora kuza kukwigisha wowe Umunyarwanda cyangwa Umurundi cyangwa undi wese umubwira ngo Yesu ni we Mesiya, ntabwo ari byo, ntabwo ari bwo butumwa tugomba kwigisha abanyamahanga. Ahubwo icyo bagomba, icyo abanyamahanga, icyo Abayuda bigishwaga, bagomba kwigisha ko Yesu ari we Mesiya, ari we mwana w'Imana, ni nacyo bizeraga. Ariko twebwe uyu munsi ubutumwa twigisha ku banyamahanga, twigisha ku bantu bose, nyuma yo gupfa kwa Kristo ku musaraba, mugomba kumva ko hari itandukaniro. Hari itandukaniro rya mbere yo gupfa kwa Yesu, ubutumwa yigishaga bwari ubutumwa bugenewe ku Bayuda kugira ngo babereke ko wa wundi muba abahanuzi bahanuye ko azaza akabacungura agashyiraho ubwami, kuko bo bizeraga ubwami. Niyo mpamvu ubona bavuga ngo bigishe ubutumwa bw'ubwami, sibyo? Ngo mugende mwigisha muti ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Muribuka n'isengesho Yesu yigishije intumwa, avuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe ku isi nk'uko biba mu ijuru. Sinzi iyo uyu munsi nk'urugero uhagurutse ugatera ririya sengesho rya Data wa twese uri mu ijuru, niba wumva icyo uri kuvuga. Ese utekereza ko uvuze ngo mwibuke ko ibi bintu Yesu yabyigishije intumwa ze ari mu isi, avuga ngo bajye basenga batya bati Data wa twese uri mu ijuru, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe ku isi nk'uko biba mu ijuru. Bivuze iki? Yari kuvuga ibintu bitaraba, nta nubwo basengaga ngo bihite biba ako kanya, ahubwo bari gusenga kugira ngo ibyo bintu bizabe. Ese ibyo bintu bizaba ryari? Bizaba mu bwami bwa Kristo, igihe Yesu azaba ari we mwami. Nabyo narabyigishije kugira ngo ubyumve neza, ushobora gushaka inyigisho nigishije kuri Daniyeli igice cya kabiri, mbisobanura nsobanura ukuntu ubwami buzagenda busimburana kugeza ku bwami bwa Kristo bw'ingoma y'imyaka 1000. Rero nibyo babaga bari gusengera, ubwami bwawe buze, bwa bwami bwa Kristo, aho Kristo ari uzaba ari umwami ategeka isi yose. Uyu munsi nagira ngo nkumenyeshe
niyo wasenga kajana usenga usaba ngo ubwami bwawe buze ibyo ushaka bibe mu isi nkuko biba mu ijuru niyo wakwiriza ibyo ntibyawe ntabwo uyu munsi ibyo Imana ishaka ari byo biba ku isi nkuko biba mu ijuru oya uyu munsi isi iri mu maboko y'umwanzi Satani uyu munsi umwami utegeka isi ni Satani arabantu batavuga ati no noneho izi yigishije ibintu bitumvikana arayobye ntago nyobye wari uzi se ko ibyo ubona hano mu isi ariko Imana ibishaka ubwo si Imana yawe noneho yabishakiye ndumva ubwo wahita uvuga uti noneho Imana yanjye ndumva ibyo ishaka bihabanye n'ibyo umuntu yaba atekereza mbese wari uzi ko kuba uyu munsi turi kubona ibibazo tubona hano mu isi intambara tubona hano mu isi ari uko ari Imana aribwo bushake bw'Imana ko buba mu isi uya ahubwo icyo nemera ni kimwe ni Imana irabyemera yemeye ko biba kugira ngo bigende bigeza kuri cya kindi Imana yavuze kuko ibi turi kubona byose ni ibituganisha kuko Imana yasezeranije isi aho isi yose izaba mu buyobozi bwa Kristo isi yose yumvira Kristo ibyo Imana ishaka biba ku isi nk'uko biba mu ijuru amahoro aba mu isi nta ntambara iri mu isi nta cyaha kiri mu isi muri ya ngoma ya Kristo imyaka igihumbi ibyo ndabyemera nuvuga uti ibiri kuba byose ni ubushake bw'Imana kubera ko biri kugenda biganisha hahandi tuzagera ku ngoma ya Kristo ku bwami bwa Kristo ndabyemera ariko nuvuga ngo ibiri kuba byose ni Imana iri kubikora abari gukora ibyaha ni Imana iri kubabwira ngo bakore ibyaha abari kwica ni Imana iri kubabwira ngo bari ngo bice babuvuze nabi kubera ko uyu munsi isi iracyari mu maboko y'umwanzi Satani nicyo tugomba gusobanukirwa rero reka ngaruke ku cyo nari ndi kwigisha rero iyo tuvuze ngo ubwami bw'Imana buze ibyo ushaka bibe ku isi nk'uko biba mu ijuru yari ari kubabwira ngo basengere ya ngoma ya Kristo y'imyaka igihumbi ni kimwe mu cyatumye abanyisiraeli batanizera Kristo nuko uko bari bamwiteze uko bumvaga agomba kuba akora atari ko babibonye ngo baramubonye aza ari umuntu woroheje aza ari umuntu abaroma bashaka kumukoresha icyo bashaka aza ari umuntu utabasha kubagobotora ingoma y'ubwami bw'abaroma batavuga bati none uyu ntago ari we Kristo kubera ko bumvaga Kristo uza ashyiraho ubwami ni nacyo intumwa zamubajije mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa gatandatu avuga ngo se mwami iki ni iki gihe wenda kugarura ubwami bwawe aravuga ngo iby'ibihe si ibyanyu kubimenya data ni wowe ugomba kubimenya mbese ntabwo yabahakaniye ko atari yababwiye ati mutegereze muzabimenya kuko ibyo ngibyo atari ibyanyu kubimenya igihe nibiba bizaba so niyo ngoma rero tugaruke ku cyo ndi kuvuga aricyo cyo gutandukanya kugaruka kwa Kristo no kuzamurwa kw'itorero bikunze kuba bivanze rero ni reka tusome Matayo 24 aho hari ibyanditswe bibisobanura ndahita masoma nihuta ndaza kwibanda ndasoma nihuta cyane nibanda ku cyo bishatse kuvuga iri mu mirongo ye hepfo Yesu asohora mu rusengero akigenda abigisha be baramusanga bashaka kumwereka inyubako y'urusengero ababwira ati ntimureba ibi byose ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunywa hasi yicaye ku musozi wa Herayono abigishwa baza aho ari biherereye baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'iki imperuka y'isi n'iki ni ibintu bitatu bamubajije ibyo byo gusenga kwa Yerusalemu bizaba ryari ikimenyetso cyo kuza kwawe n'iki imperuka y'isi n'iki rero ndahita manuka hepfo ndeba aho atangira kuvuga iby'ikimenyetso cyo kuza kwe nibyo ngiye kuvuga kubera ko ibindi ntago ikimperuka y'isi narabisobanuye nabyo inyigisho nayo irahari wayibonaho hano ku bijyanye n'iby'iminsi y'imperuka reka ndebe aho manuke ndeba aho atangira gusobanura ikimenyetso cyo kuza kwe Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira akamera ku murongo wa kane nta kibazo
Murongo wa gatatu. Yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza aho ari biherereye, baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka n'ikimeruka y'isi ni ikihe? Yesu arabasubiza ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Mwibuke ko ari kubwira abigishwa be, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye Kristo, bazayobya benshi. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara, mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Ishanga rizatera irindi shanga, ariko ni ukuva imyaka yose. Kubera abantu gusoma bino bintu, iyo bumvaga ishanga ryatera irindi shanga, batavuga ati karabaye, birabaye. Ariko mwibuke ko kuva imyaka yose ishize, ibyo bintu byakomeje kuba. Buri bantu bose mu gihe cyabo bumva ko byose birangiye, ariko ntabwo bari ibyo, hari ibimenyetso bigomba kuba bikerekana uko kuza kwe. Ishanga rizatera irindi shanga, cyane kimwe mu bimenyetso murabibona, n'ubwami buzatera ubundi bwami, ni ibisanzwe. Hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe, ibyo byose twarabibonye, ariko ibyo twabonye ntabwo ari byo bisobanura ko igihe cyageze, ariko ibyo byose bizaba ari intangiriro yo kuramukwa. Ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica, muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Murasobanukirwa kino kintu? Umurongo wa cyenda, ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe. Ni bande bagambanira bande? Ndetse bazabica, muzangwa n'amahanga yose. Ni bande bazangwa n'amahanga yose? N'Abanyisirayeli. Abanyisirayeli bazangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Uyu munsi ntago baratangira kwangwa bahorwa izina rya Kristo. Uyu munsi bangwa bahorwa ikindi, ariko ntago bahorwa izina rya Kristo, kuko Kristo ntibamwizera. Icyo gihe noneho bazaba bangwa n'amahanga yose, bahorwa kwizera Kristo. Ngirango murabizi ko ibyo bitaraba. Abanyisirayeli uyu munsi ntago bizera Kristo. Abanyisirayeli bizera Kristo ni bake cyane. Ariko icyo gihe amahanga Isirayeli yose izaba yizera Kristo, noneho amahanga yose ayirwanye ayihora kwizera Kristo. Ubwo nibwo benshi bazasubira inyuma, bazagambanirana bangane n'abahanuzi benshi b'ibinyoma, bazaduka bayobye benshi. Maze mwibuke iki gihe Yesu yabivugaga. Iki gihe Yesu yabivugaga ari mu isi, avuga ibizaba. Mu yandi magambo, igihe yabivugaga byari bitaraba. Ariko murabizi ko Abanyisirayeli uyu munsi ntabwo bizera Kristo. Murongo wa cumi, maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja, kandi wihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Iki ni ikindi kintu kigomba gusobanuka. Wihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Hari igihe umuntu aterura nk'ano magambo akicara mu itorero ry'abakristo uyu munsi, akavuga ati wihangana akageza imperuka niwe uzakizwa, aho ngaho rwose uba uri kuyobya abantu, kubera ko ibi ngibi ntabwo bireba itorero ryacu ry'uyu munsi. Itorero ryacu ry'uyu munsi ntabwo ibi ngibi birireba. Ibi ngibi birareba ni ubutumwa bugenewe Abanyisirayeli muri kiriya gihe, bazaba bari mu bihe bikomeye, amahanga yose abarwanya bahora izina rya Kristo. Cumi na kane, kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izaherako ize. Ubutumwa bwiza bw'ubwami. Reka mubaze mbabwire ikintu, uyu munsi ntabwo twigisha ubutumwa bw'ubwami, never. Ubutumwa bw'ubwami ni ubuvuga ngo Yesu araje ari bugufi, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri bugufi, kuko Kristo agiye kuza akima ingoma y'imyaka igihumbi. Ese ibyo bintu nibyo twigisha uyu munsi? Oya, ubutumwa bw'ubwami ntabwo aribwo twigisha uyu munsi. Rero niba uri gusoma ujye uvuga uti ese ibi bintu ndi gusoma nibyo by'iki gihe cyanjye? Ntabwo aribyo by'iki gihe cyanjye. Uyu munsi twigisha ubutumwa bw'ubuntu, ubutumwa bw'ubuntu nk'uko twabuhishuriwe n'intumwa yacu ariyo Pawulo. Aha abantu batavuga ati no edi, intumwa zacu, intumwa zose ni izacu. Nabivuze, intumwa cumi n'ebyiri ba Yohana, ba Petero, bande, ntabwo ari intumwa zanyu niba uri umunyamahanga.
bariya ni intumwa z'imiryango cumi n'ibiri y'abanyisiraeli. Niyo mpamvu twagize akavuyo k'imyigishirize mu matorero yacu, kuko tutabasha kuvangura ibitureba uyu munsi n'ibitatureba. Ubutumwa bw'ubwami ntabwo ari bwo bwigishwa uyu munsi, ntabwo ari bwo butumwa twigisha uyu munsi. Uyu munsi twigisha ubutumwa bw'ubuntu, aho twigisha ko Kristo yapfuye azize ibicumuro byacu, igihano twagombaga guhanwa akagihanwa. Tukabwira abantu ngo niwizera Kristo uyu munsi urababarirwa ibyaha byawe, urahabwa imbabazi z'ibyaha, kuko ku musaraba Kristo yapfiriye ibyaha byawe. None ukakira gukiranuka kwa Kristo, ukabona ubugingo buhoraho bw'iteka ryose utazakwa. Ubwo ni ubutumwa bw'ubuntu twigisha uyu munsi. Ariko ubutumwa bw'ubwami si icyo buvuga. Ubutumwa bw'ubwami buvuga ngo wizere ko Kristo ari we Mesiya, wizere ko ari we Mesiya, kandi ko ari we uzima ingoma abantu bakayibamo. Ubwo ni bwo butumwa bw'ubwami. Ariko yavugaga ati ubutumwa bw'ubwami buri bugufi, ubwo bufite n'ibintu bugendana nabyo. Narabisobanuye, bugendana kubahiriza amategeko, biragendana bikagendana no kubatizwa mu mazi menshi, biragendana bikagendana no kuba no ku kurikiza ya mihango yose nk'uko abayisraeli bagendaga bitwara. Mbese ubutumwa bw'ubwami nibwo butumwa bwigishijwe kugeza igihe Kristo yahishuriye Pawulo ubutumwa bw'ubwo. Reka mbisobanure gutya. Noneho niyo mpamvu kuva Kristo ari mu isi yigishije ubutumwa bw'ubwami, ari na mpamvu abantu bagirana bikabacanga. Yesu mu isi yigishije ubutumwa bw'ubwami, ntabwo Yesu yigeze yigisha ubutumwa bw'ubuntu. No, yari kwigisha ubutumwa bw'ubuntu gute? Kandi ubutumwa bw'ubuntu bugomba kugenda no gupfa kwe, nubwo ugomba kugenda n'amaraso ye. Ntabwo yagomba kubigisha atarapfa. Umuntu wigisha ubutumwa bw'ubuntu ni Pawulo. Ariko ubutumwa tugomba kwigisha uyu munsi aricyo gihe turimo, igihe cy'itorero. Rero ubutumwa bw'ubwami bugenda n'ibyo ngibyo: amategeko, kubahiriza amategeko, kwemera ko Yesu Kristo ari Mesiya, kubatizwa mu mazi menshi. Ni nabyo yababwiye, yababwiye ati mugende abizera mubabatize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Niko bwa rusho bwa niki intumwa zakoze mu byakoze mu gice cya mbere, igice cya kabiri, umwuka wera wamanukira, bigishije ubutumwa bw'ubwami. Bigisha ati nabyo nzafata umwanya wo kubisobanura, nzafata umwanya wo gusobanura igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, kugira ngo mwumve ibitandukaniro riri hagati y'ubutumwa bw'ubwami n'ubutumwa bw'ubuntu twigisha uyu munsi. Ku murongo wa 15 ngo ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, ubisoma byitondere, icyo gihe abazaba bari Yudaya bazahungire ku misozi. Ubuhanuzi mu gitabo cya Daniyeli nabyo narabisobanuye, igice cya 12 ndumva narakivuzeho, ari naho wavuga ikizira cy'umurimbuzi. Ngo nicyo gihe abazaba bari Yudaya bazahungire ku misozi, n'uzaba ari hejuru y'inzu ye ntazamanuke ngo atware ku bintu byo mu nzu ye, n'uzaba ari mu mirima ye ntazasubira imuhira ngo azane umwenda we. Abazaba batwite n'abonsa muri iyo minsi bazabona ishami. Namwe musenge, nuba ngo byaba ari ibihe bikomeye kuri Isirayeli no ku bazaba bizera Kristo muri icyo gihe. Nagira ngo mbamenyeshe ko bino bintu bitaraba, n'uyu munsi ibyo bintu ntibiraba, yewe nta nubwo bizaba ejo. Kubera ko kugira ngo bibe hari bigomba kubibanziriza. Ntabwo twebwe tuzi ibigomba kubibanziriza ni uko itorero rigomba kuva mu isi. Itorero niriva mu isi, itorero rivuye mu isi uyu munsi, ibi bintu byahita biba nyuma y'imyaka 3 n'igice itorero rimaze kuva mu isi. Nabyo narabisobanuye, nushaka kubisobanukirwa ibi ngibi urebe inyigisho nigishije kuri Daniyeli igice cya 9. Narabisobanuye ngo namwe musenge kugira ngo guhunga kwanyu kutazabaho mu mezi y'imbeho cyangwa ku isabato. Murabyumva, murumva abantu ari kubwira bari amezi y'imbeho ni mu gihe cyabo. Ntabwo mu Rwanda tugira amezi y'imbeho yego. Murabyumva. Icya kabiri, ntabwo mu Rwanda twubahiriza isabato. Murumva, nako nta nubwo isi yubahiriza isabato muri rusange. Niyo ngo ni ku banyisiraeli, bino bintu bireba abanyisiraeli. Ntuzajya uri gusoma bibiliya uzajya umenya ngo ibintu uri gusoma birandeba cyangwa bireba abandi ba
kugira ngo ubashe gukura mu nyigisho. Kumurongo wa 20 ngo kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza none kandi ntuzongera kubaho. Uwo mubabaro uzaba muri icyo gihe ntiwigeze kubaho kandi nta nubwo uzongera kubaho. Iyo minsi yabitaragabanyijweho ntihajyaga kuzarokoka n'umwe, ariko kubw'intore iyo minsi izagabanywaho. Iyo minsi y'umubabaro izagabanywaho. Icyo gihe umuntu ababwira ati dore Kristo ari hano, tutangiye kwinjira no muri kwa kugaruka kwa Kristo. Dore Kristo ari hano, n'undi ati ari hano, ntimuzabyemere. Azaba ari kubwira abande? Abanyisiraeli bizeye ngo kuko abita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Dore mbibabwiye bitaraba, mwibuke ko imbwa bari kubibabwira bitaraba. Nuko niba babwira bati dore ari mu butayu, ntimuzajyeyo, cyangwa bati dore ari mu kirambi, ntimuzabyemere. Kuko nk'uko umurabyo, tugiye kubona noneho ibi uko azaza, kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Aha hantu tuhitonde. Kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Bishatse kuvuga iki no murongo? Ushatse kuvuga ko iyo umurabyo urabije turawubona, no kuza k'umwana w'umuntu tuzabibona. Ntabwo ari ikintu cyihishe, tuzakibona. Niyo mpamvu babwiraga ntibazabwira ngo ari hano, babwira ngo ari hano. Mwibuke ku bino bintu ntabwo uri kubwirwa wowe unyumva. Wowe unyumva uyu munsi ntabwo bino bintu biri kukubwirwa. Biri kubwirwa abazaba bari muri icyo gihe, cyane cyane Abayuda, kubera ko ari igihe cyabo bazaba baragarukiye Mesiya, bazaba baramenye ko Kristo none ari we Mesiya, bamenye ko wundi banze muri kiriya gihe ari wowe, noneho bamwizera. Hano ku murongo wa 20 aravuga ngo aho intumbi iri hose ni inkongoro ziteranira. Ariko hanyuma y'umubabaro wo muri iyo minsi, uwo mwanya izuba rizijima n'ukwezi ntikuzava umwezi wako, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega, ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru n'amoko yose. Noneho abari mu isi bose, murabona ko hanavuze amoko yose, kandi yari ari kuvuga, ari kubwira Abisirayeli yo mu isi, nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda, bateranye intore ze mu birere bine, uhereye impera y'ijuru ukageza iyindi mpera yaryo. Azateranya intore ze, mwumve, mu birere bine, nuvuga ngo impande zose. Mwibuke za ntumwa uko zizabwiriza ubutumwa, nuvuga ngo abazizera ubutumwa bw'ubwami mu birere bine byose, impande zose, azabateranya abashyire hamwe. Noneho abatazaba barabwizeye bazapfa, niko bimeze. Abatazaba barabwizeye bazapfa. Ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru. Murabona ko kugaruka kwa Kristo hano turi kubona ntabwo ari ukugaruka kuzamura itorero, no, ntabwo ari ukugaruka kuzamura itorero ngo azateranya intore ze mu birere bine uhereye impera y'ijuru ukageza iyindi, ngo murebere ku mutini ni wo cyitegererezo, ishami ryawo iyo ritoshe ibibabi bikamera, mumenya yuko igihe cy'impeshyi kiri bugufi. Nuko namwe nimubona ibyo byose muzamenye yuko ari hafi ndetse ageze ku rugi. Ntabwo ari hafi kuzamura itorero, ahubwo ari hafi kuza kwima ya ngoma y'imyaka igihumbi. So ni ukuvuga ngo mwibuke ibintu byabibanjirije, byabanjirijwe n'umubabaro utigeze kubaho kandi utazongera kubaho, ariyo twita tribulation, igutotezwa kw'abanyisiraeli. Ntabwo ari ugutotezwa kw'itorero, no, ni ugutotezwa kw'abanyisiraeli babahora izina rya Kristo, aho amahanga yose azabahagurukira abahora izina rya Kristo kubera ko bazaba bamwizera. Ni ibihe bya antikristo ahangaha. Niyo mpamvu mwabo yabwira ngo nimubona ikizira cy'umurimbuzi cyane n'umuhanuzi Daniyeli, ikizira cy'umurimbuzi
cyangwa n'umuhanzi Daniel niba ndeba zakibona n'abanyisireli kubera ko Antikristo azaba yakoze ibidasanzwe bibereka ko atari we. Narabisobanuye, ntabwo nshaka kubijyamo cyane. Nushaka usubire mu nyigisho n'igisha kuri ku buhanuzi bwa Danieli ku gice cya 9 urahita ubibona aho azagirana n'abisezerano ry'icyumweru kimwe, hanyuma nikigera hagati abihinduke babuze ibitambo n'amaturo. Noneho icyo gihe nigo bazahita bakanguka bagahita bajya muri wa mubabaro noneho udasanzwe w'imyaka 3 n'igice kazasozwa no kuza kwa Kristo aje kwima ingoma ye. Ibi ngibi kugira ngo ntaye gukomeza gutsinda ushatse wasoma n'ibyahishuriwe Yohana nako yego n'ibyahishuriwe Yohana Apokalipsi yego n'ibyahishuriwe Yohana igice cya 20 igice cya 19 babwerekana kugaruka kwa Kristo aje mu mbaraga ngo afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Ubushobozi n'imbaraga niho noneho twari tubonye ngo ndababwira ukuri yuko abo ubwoko batazashira kugeza aho ibyo byose bizasorera. Ijuru n'isi bizashira ariko amagambo yanjye ntazashira na hato. Ariko uwo munsi n'icyo gihe ntawubizi naho baba bamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana keretse data wenyine. Uko iminsi ya Nowa yari iri no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba, kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure bararyaga baranywaga bararongoraga barashingiraga bageza umunsi Nowa yinjire mu nkuge. Ntibabimenya kugezaho umwuzure waziye ukabatwara bose, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Abo umwuzure watwaye ni bane nabatinjiye mu nkuge. Hano abizera bazaba bameze kabinjiye mu nkuge, niko kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Icyo gihe abagabo babiri bazaba bari mu murima, umwe azajyanwa undi asigaye. Nanone hano hantu nongere misubiremo niba ubyumvise uyu munsi wongere ubyumve neza. Ese hano abagabo babiri bazaba bari mu murima, umwe azajyanwa undi asigare, utekereza ko ujanywe uwo bazajyana ari uzaba agiye mu ijuru? Niko abantu benshi babyigisha, muzumva n'abapasiteri babyigisha hano hantu ntago ari byo. Icyo gihe abagabo babiri mwibuke ko twabonye ko nk'uko byabimeze mu gihe cya Nowa. Ese mu gihe cya Nowa abatwawe ni bande? Ni abari mu nkuge cyangwa n'abatari mu nkuge? Nk'uko byari bimeze mu gihe cya Nowa niko byabimeze nawe. Icyo gihe abagabo babiri bazaba bari mu murima, umwe azajyanwa undi asigare. Usigaye n'uzaba asigaye mu isi, ujyanywe n'uzaba ajyanywe kwicwa. Aka kantu kumvikane, n'ubisoma ukumva ntubyumvishe unyandikire muri comments mbisobanure, cyangwa unyandikire no kuri telefone yanjye. Telefone yanjye ni 0788 568 60 68. Ubwo iyo uri hanze y'u Rwanda ushyiraho akamenyetso ko guteranya 250, noneho 78 568 60 68. Ushobora kunyandikira kuri WhatsApp cyangwa ukampamagara nkagusobanurira. Wenda ushobora kumpamagara ntafite umwanya wo kukwitaba, nakwitaba nkakubwira ngo ntabwo byakunda, nyandikira ndaza kugusubiza ndabona ndi mu kandi kazi. Ariko ufite uburenganzira bwo kumbaza niba ari mutasobanukiwe. Icyo gihe abagabo babiri bazaba bari mu murima, umwe azajyanwa undi asigare. Iyo uri kwigisha ibintu abantu benshi bigishije mu bundi buryo biragorana kubyumva, ariko abazajyanwa ni aba bazaba bajyanwa kwicwa, nk'uko mu gihe cya Nowa abajyanywe ari abishwe n'umwuzure. Noneho undi asigare, abasigaye n'abasigaye ku isi. No mu gihe cya Loti niko byari bimeze, abajyanywe n'abapfuye, noneho abasigaye nibo basigaye ku isi. Abagore babiri bazaba basya ku rusyo, umwe azajyanwa undi asigare. Nuko mube maso kuko mutazi umunsi umwami wanyu azazaho. Ariko ibi mubimenye, yaba nyir'urugo yaramenye igicuku umujura azaziramo, yabaye maso ntiyamukundiye gucukura inzu ye. Nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza ari kimwe n'umuntu azaziramo. So twabonye ko abantu bose bazamubona. Reka turebe noneho ukuno kuza kwa kabiri.
kwa Kristo bitandukanye no kuzamurwa kw'itorero. Kuzamurwa kw'itorero ni ikimenyetso kibanziriza ibi ngibi. Ni ikimenyetso, nta bimenyetso bigomba kubanza. Murabona ko ntiyabwiye ibimenyetso, nimubona ibi, nimubona ikizira cy'umurimbuzi. Bene magambo, reka nshobora kuvuga ngo niba uyu munsi tutarabonye ikizira cy'umurimbuzi hano n'umuhanuzi Daniyeli, niba uyu munsi tutarabonye umubabaro utarigeze kubaho, utazongera kubaho, tutawubonye, tutabonye ibyo bihe biri kuba, tutabonye aho abantu bagomba bavuga ati muzahungire mu misozi, ibyo bintu biba bitaraba, ntabwo kugaruka kwa Kristo kuri ubu bantu gushoboka. Cyakora igishoboka ni ukuzamurwa kw'itorero, kuko kuzamurwa kw'itorero ko nta kimenyetso na kimwe kibibanziriza. Kuva Kristo apfuye akazuka, itorero rishobora kuzamuka umwanya uri wose. Noneho bino bintu byose bigahita biba bigakoreka. Murumva kano kantu? Ntabwo uyu munsi Kristo ashobora kugaruka nk'uko hano turi kubisoma ngo agaruke ari mu bwiza n'imbaraga ze. Uyu munsi ntibyashoboka. Ubu ndi kubivuga uyu munsi kuri ino tariki ndi kubivuga ya 12 z'ukwezi kwa 2021. Ntibyashoboka kuko ibintu bigomba kubibanziriza bitaraba. Ariko kuzamuka kw'itorero kuva, niyo mpamvu Pawulo avuga ngo natwe abazaba bakiriho ngo tuzahindurwa. Reka mpabereke si ngombwa. Reka njye muri Abatesalonike ba mbere igice cya 4, kuzamurwa kw'itorero, kugira ngo murebe nta kintu kibibanziriza. Ariko bene data, umurongo wa 13, Abatesalonike ba mbere igice cya 4, umurongo wa 13, ariko bene data ntidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye, mutababara nka ba bandi badafite ibyiringiro, ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka. Mwumve, ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho. Urumva Pawulo ari kwivuga mu gihe kirumva ngo kuva Yesu apfuye akazuka, ubutumwa bwiza bukabwirizwa, ubutumwa bw'ubuntu bukabwirizwa, tukinjira mu gihe cy'itorero. Igihe cyose itorero rishobora kuzamuka. Niyo mpamvu Pawulo avuze ngo twe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami. Hano kuza k'umwami ari kuvuga gutandukana kwa tumaze kubona muri Matayo 24. Kuza k'umwami ni ukuza kuzamura itorero. Tutazabanziriza na hato abasinziriye, kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru, arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo, tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka. Nuko mumanane ishema waro kubwirana ayo magambo no kuzamurwa kw'itorero. Ibyo rero bizaba, Pawulo arabisobanura ngo mu gihe cyo guhumbya no guhumura mu naho tuharebe mu kanya ko guhumbya no guhumura. Singomba ko tuwasoma kamababwire ni mu Bakorinto ba mbere igice cya 15, ndumva ari nko ku murongo wa 51 n'umurongo wa 51, ngo mu kanya ko guhumbya no guhumura nibwo ibyo bizaba, nibwo itorero rizazamuka, abapfuye bazatubanziriza, ubu natwe tuzamurwa. Icyo gihe ni ukuzamurwa, niyo mpamvu icyo gihe nibwo itorero rizazamuka. Abizera Kristo nibwo bazazamuka bakajya gusanganira Kristo ngo bakabana nawe akaramata. Rero biremye tuba turi kureba ntabwo byari iby'itorero, ahubwo byari bya Isirayeli. Abantu benshi ntabwo babasha gutandukanya ibihe by'itorero ari byo tubona mu nzandiko za Pawulo, aho itorero rigizwe n'Abayuda n'abanyamahanga bizeye Kristo. Noneho n'ibihe bya Isirayeli aho tubona bigendana n'ubutumwa bw'ubwami no kuzatotezwa, ntabwo itorero ubundi rigomba gutotezwa. Ibyo nabyo narabisobanuye inyigisho nigishije yo kuba mu Bakorinto mu Batesalonike ba mbere igice cya 5 n'Abatesalonike ba kabiri igice cya 2, nsobanura ntandukanya
ntandukanye iki ntandukanya ibintu bihe byanze Kristo n'uko azakora n'uko itorero twebwe itorero abizera Kristo uyu munsi tutaremewe umujinya ntabwo tuzanyura mu bihe by'umubabaro kubera ko ntabwo ibyo bihe bitureba nibyo ngibyo so ndabashimiye cyane mwumve ko kuza mugwa ku itorero ari ibintu bizaba mu kanya ko guhumbya no guhumura ari ntushobora kuba n'uyu munsi ari ntushobora kuba n'akantu kanya ntushobora kuba n'ejo aho abizera Kristo bazava mu isi bakabura mu kanya ko guhumbya no guhumura noneho ubutumwa bugasubira muri Isirayeli abanyisiri noneho bakongera bakigishwa bakamenya ko Kristo ari Mesiya. Nzakomeza mfata umwanya mbisobanura kugeza igihe muzagana mu byombe. Rero wowe wanyumvishe ndagushimiye uyu munsi ni igihe cyawe cyo kwizera Kristo ko yapfuye azize ibyaha byawe ntabwo ukwiye guhanirwa ibyaha byawe hari uwabihaniwe mu mwanya wawe izere gusa ubugingo urabubona kubera ko duheshwa ubugingo no kwizera ko Kristo yapfuye azize ibyaha byacu hanyuma tukambara tugahabwa gukiranuka kwa Kristo ariko gukiranuka Imana ishaka tugahinduka abera n'abaziranenge abatagawa imbere y'Imana tukaba dufite ubugingo buhoraho tudashobora kwakwa tudashobora gutakaza kuko ari ubugingo bw'iteka kuva uwo munsi wizeye ukabubonye ubugingo buhoraho urakoze habwa umugisha muri byose mu izina rya Yesu amen.